Kuri uyu wa gatanu ku itariki ebyiri z'ukwezi kwa munani nibwo muri College Doctrine Vitae batanze impamyabumenyi ku banyeshuri 110 bari bamaze amezi atatu bahugurwa mu bigendanye na Customs and Tax Management. Aba banyeshuri barangije bakaba bavuga ko amasomo bahawe agiye kubafasha mu buzima busanzwe ndetse no kunoza ibyo bakoraga. Bakaba banashima ikigo cyabafashije kubaha aya mahugurwa ndetse na WDA. Genis Electronique Telecommunication. Ako numvise ko ari byiza cyane kwiga kuba nakwiga ibijyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka kugira ngo niyongerere ubumenyi. Nabyo ni WDA ariko bijyanye n'ubumenyi ngiro nk'uko n'ibindi nabyo ari ubumenyi. Kumenya uburyo se ibibazo biba mu bucuruzi, ibyiza biba mu bucuruzi ariko bwambukiranye imipaka. Ukuntu nagira inama umucuruzi cyangwa se nanjye mbaye we uko nabyitwaramo ubwo bumenyi naragungutse. Icya mbere yanyongereye ubumenyi ku bintu bijyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka, ukuntu wabasha gukora ubucuruzi ndetse n'ukuntu wagira inama abacuruzi bakora ubucuruzi bwambukiranye imipaka, ukaba wabagira inama mu bucuruzi bwabo babahuye n'ibibazo cyangwa se bafite ibindi bintu bashaka kumenya ku bijyanye n'ubucuruzi bwambukiranye imipaka, cyangwa se nanjye nkaba nakwikorera kampani yanjye ijyanye na declaration. Icya mbere batubwira icyo agamije, nanjye hari ibintu nsanzwe n'ubundi nkora mu buzima busanzwe, ariko numvaga yuko hari ikintu bizanyumva, ari ibijyanye n'imisoro, ari ibijyanye n'uko nazana ibicuruzwa byanjye hanze ngo nafashe abagenzi banjye. Ndi kuri numvise ko hari ikintu bizanyongera bijyanye n'ubumenyi n'ubundi nakwiye mu ishuri gusa busanzwe. Narize naje univerisite nakumva ko nongeyeho n'iyo seritifika yazamfasha mu bindi. Ubona ari ngombwa se nko ku bandi bantu bo hanze baba bararangije amashuri ariko ubona hari ikintu byagufashije? Ni ngombwa cyane, ngombwa cyane kuko ubumenyi dukura mu ishuri buriya kenshi na pratike nyinshi zose ariko iyo wongeyeho kose nk'izi ngizi zihura n'ubumenyi wavuye mu ishuri hari ikintu bigufasha. Uhagarariye aba bahuguwe avuga ko bafite imbogamizi z'uko batigeze babonye umwanya wo kwimenyereza mu kazi, bagasaba ko hari ubufasha bubonetse babafasha kugira ngo bimenyereze akazi. Icyo twifuzaga rero no kugira ngo tubashe kugira ngo ubwenge bwacu bugumeho tukoreshe dukeneza internship. Abatarashoboye kuzibona dukeneza internship kugira ngo ibyo twaguze tujye mu bikorwa. Simvuga byinshi namwe murabibona, hari imiryango twari twasize hirya no hino twajyana ngo tubereke amezi atatu icyo twakoze. Icyo twakoze ni iki? Twize amasomo menshi atandukanye, twize ibijyanye n'imisoro n'amahoro, twize ibijyanye no gutumizaho imizigo iri hanze uri mu Rwanda ukamenya kuyikurikirana kugeza ikugezeho. Ubu turashoboye. Bari guhitamo amakampani menshi, hapiganwa amakampani hejuru ya 650
muri zo kampani zinga magana atatu mirongo itanu ndakeka ko bazahitamo nyinshi kandi noneho WTA yafokasiye ku bintu bya internship cyane kuko bavuze ko mirongo irindwi ku ijana bizaba ari internship mirongo itatu ku ijana akaba ari ibyo babonera mu masomo cyangwa mu mashuri nkaba mbashishikariza rero ndakeka ko prosesi ya mbere yari gupiganwa baza kampani zitanga schools zishaka kubikora iya kabiri haba abamo gukora selection ya mbere y'abatsinze mpamya yuko uyu munsi yabonze hasuga abantu benshi kugira ngo natwe turibuze gusurwa nanone kuko uyu munsi abo muri WGA bose mu biro bari kwihuta bajya mu makampani bajya kuyasura azakorerwamo za internship hanyuma iyo bamaze kubasura basaba izo kampani gukora projet detaillé y'ukuntu bizagenda abagenka yuko byihuse kandi bigenze neza turi mu kwa munani ubu ni mu kwezi gutaha ndakeka yuko ama internship tuzabafasha gushakisha kuzibona nziza zizaba zabonetse ikindi twabafasha namwe mushobora no kwifasha icyonzi cyiza kirimo ni uko haba ari inganda zizaba zabonye ama internship zizatanga uziko mu nganda ho internship batanga uragenda ugakora n'akazi ni ugukora akazi ko hejuru y'amezi atandatu hafi n'umwaka ku buryo noneho umara umwaka uri ahantu bakazarangiza wenda bapikingamo abo bashoboye kugumana ariko cyabaye n'ikintu cyiza icyo muzakurikirana ndi kubasaba jyewe ubwanjye mukurikirane processus mwikurikirane mwikurikirane kuri website ya WTA murebe bigeze hehe noneho ku buryo wa munsi wo kurancinga iyo bagiye gusinya amakontra nabemvita yuko ababahagarariye mwazajya mu muhango w'aho basinyira amakontra kuko natwe tuzaba turije ariko niho hava ya liste y'amakampani azatangwa za internship muri domaine zitandukanye aho rero umuntu ahita telefone afatira batanu icumi agukanya uyu munsi byabaye umunsi w'umuganura tuba twabatumiye abantu bagombaga kuzaje bakeya ariko barabyumva baje aje bakeya ariko n'abaje barabyumva twifuzaga yuko ndetse nari mugoroba iminsi ibiri ishize umuyobozi w'ishuri yazungutse mu makampani agenda nabo bashakira kugira igihe ntabwo igihe itaratwemerera aba yagira abantu yabona yakambusha agenda bashakiraho kugira gute gukora za internship nkeka yuko ari ikintu cyiza kandi namwe muzagumya mu bidufashemo uhagarariye ikigo mu mategeko Bwana Gaspari avuga ko inyigisho bize muri aya mezi atatu zizabafasha mu kunoza akazi kabo ndetse no gukora akazi kabo neza ababwira ko bamwe mu bakora akazi gasa nk'ibyo bize usanga barabonye igihe gitoya cyo kwiga ababwira ko bo bize igihe kinini kandi ibyo bize babyiga neza amari impungenge bazakorana nabo ko barangije aba banyeshuri bashoboye abanyeka yuko mu by'ukuri aho mwajya gukora ariho hose aba ari mu nganda cyangwa mu biki mufite ubumenyigiro bwabafasha kuba mwakora iyo mirimo kandi neza guhugura ariko ntabwo birangira mpamvu ko bitarangira uyu munsi mwahuguye kukiriya gice ariko n'ejo muzifuza guhugurwa kwiza nk'uko mwavuze kuri internship kwishyira hamwe ni ikintu gikomeye cyane mbere na mbere urugamba mugiyeho rwa mbere munarumenye ni urugamba rwo kumvikanisha natwe turiho ni urugamba rwo kumvikanisha ko iyi seritifika yatanzwe na leta seritifika yatanzwe na leta ntabwo mwagira ngo cyumvike iyi seritifika yatanzwe na leta ni ukuvuga ngo ni leta y'u rwanda yatanze seritifika kuko yashyizweho umukono n'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubumenyi ngiro WGA bayishyizeho umukono bivuga yuko ifite agaciro kose n'izindi seritifika zitangwa na leta y'u rwanda bishaka kuvuga yuko kwa kwishyira hamwe kwanyu urabasaba ko namwe mukora ubuvugizi kugira ngo mushobore gushinga za jean sanduwari kuko ni seritifika kimwe n'uwize iriya adere association de declarant duwari
association de déclarant douane biga masaha 2040 mwebwe mwiza masaha 420 icyo kintu kibikomeye cyane. Koreja Doctrina Vitae yatangiye mu mwaka w'2007 kuri ubu ngubu ikaba ifite ikigo cy'incuke, amashuri abanza, ikiciro rusange ndetse na section ya Customs and Tax Management. Iki kigo kikaba gifite na gahunda yo kuba cyatangiza kaminuza izigisha ibya Customs and Tax Management.